Ya nk'uko umaze kurero ni Manda Sport TV njye wumva buri munsi ndi ari Rwanda nk'uko ni nababwiye ko umukino wahuje ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APR ko tuzongera kuganiraho. Ntekereza ko iki ari cyo gihe, ariko ikintu bita abafana ba Rayon Sports bagiye batanyuzwe bavuga ati umusifuzi Cucuri aratwibye rwose, ira ntabwo yari penalty. So uyu mukino tugiye kuganira, ariko mbere ko tuganira reka tubanze turebere hamwe abakinnyi bari babanjemo ku mpande zombi. Ku ruhande rwa Rayon Sports hari Kwizera Olivier, haza Youssou Diagne, haza Ganijuru Eri, haza Ramadan Chimanga, ndetse haza Obedi, haza Ndayishimiye Richard, haza Tambwe, haza Abedi Asmani Ndikumana, ndetse Dikau, ndetse na Azizi Bassan. Abo bari ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports. Ndi kugerageza kuta mu gihe ku ruhande rw'ikipe ya APR, ku ruhande rw'ikipe ya APR hari habanjemo Adolphe Abdul, ndetse Yunus Korode Byiringiro, haza Dauda Ruboneka, haza Kiwanuka Mugisha Gilbert Watara, ndetse na Togwe. Abo nibo bakinnyi beza bari babanjemo ku makipe yombi. Ku kipe ya Rayon Sports yari ifite uburyo budasanzwe yari yateguyemo ikipe yayo. Urebye neza nuko abakinnyi bari bafite morale neza, abantu bari bazango mbese hagati ya Asman ndetse na Faringayi ninde uri buze kubanzamo kuri uyu mukino. Byarangiye bita Ndikumana Asman ariwe ukoze ibintu icyo umutoza yari yamuhitiyemo, kuko muri uyu mukino yitwaye neza, aza no gutsinda igitego cyiza kabisa cy'umwataka. Mu buryo rero bwo kuza kuganira uyu mukino neza twitonze wa Rayon Sports, ni Rayon Sports nari nabanje kubabwira ibintu yakemuye ku bantu bakanze subscribe yacu, abantu bakanze subscribe kuri channel yacu. Nari nababwiye ibintu bitanu Rayon Sports yarangije gutegura mbere yuko uyu mukino uba, yari yabanje kubitegura ugirangije n'umukino wundi baheruka gukina n'ikipe ya APR. Rayon Sports niyo yiteguye neza cyane iyi derby. Icyo kintu narakivuze, nawe nimba ushaka kugenda umenya amakuru agizweho kandi ku gihe, ndagusaba ko wakanda subscribe kugira ngo uzajye ubona amakuru ku gihe. So abantu bari babonye video twakoze bwa mbere tujya kuganira kuri Rayon Sports, nababwiye ibintu Rayon Sports yakoze mbere yuko uyu mukino n'umukino Rayon Sports yateguye neza, yitegura gutsinda ikipe ya APR. So ku munota wa kabiri gusa tayari twarangije kwinjira mu kibuga, uwo bita Ndayishimiye Richard, Rayon Sports yatangiranye pressing ku munota wa kabiri. Urebye amakosa ikipe ya APR yakoze, uwo bita Ndayishimiye Richard yateye icyo bita kufura y'ikinyejana itanabaho. Ntekereza ko muri buze kwibona ku mashusho, yateye kufura none bwo mukino wari ugitangira ikipe ya APR irashyuha. Iyo kufura umuzamu Adolphe ayikoramo, umupira ujya muri kona, na koroneri bateye uwo bita Tambwe yashize ku mutwe icyari igitego cyiza. Nanone mu minota 3-5 usanga umunyezamu w'ikipe ya APR Adolphe amaze gukora save zigira muri 3 cyangwa 4. Ukibaza mu minota 90 n'iki kiri buze kuvamo. Mu buryo bw'imikino nitujya kureba kuri tactique, ndabanza ngaruke kuri ikipe ya APR itari ifite Sekiganda ndetse n'uwo bita Nigena Clement rero bitangaje ko uyu mukino uzahuza ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APR katazabonekaho. Abariyo banga kubyizera, gusa nimba mwarabibonye neza Nigena Clement kubasimbura, ariko uyu mukino wose byaje kurangira atawukinye. So iki kintu rero ntabwo cyahugitindaho, ahubwo ndashaka kubwira uburyo ki umutoza wa Rayon Sports yarebye ngo ninde mwiza wo kuza guhagara kuri Dauda wakinaga 6, uwo bita Ruboneka wa APR akina 8. Ariko umukinnyi nka Dauda n'umukinnyi mwiza utanga imipira ayishaka, kuko byasabye ko umutoza wa Rayon Sports avuga ati iki kintu ntago cyako muza gufata uyu Dauda muhereze espace nini, n'umukinnyi utanga passe nziza. Niyo mpamvu yafashe uwo bita Rikau akamubwira ati weho icyo nkusaba niki, nta bintu byinshi ndibuze kugusaba, genda umagararire kuri Dauda umubuze gukina. Niyo mpamvu mwabonye Raprasoma ikipe ya APR yakoze bwa mbere yari yizo gukuramo abakinnyi bakina ku mpande, hari uwo Kiwanuka ndetse na Barafinda Gilbert. So impamvu bavagamo niki,
bahisemo gukuramo abawinga bakina ku mpande, nuko bita Rikau yagiye agahagarara kuri Dawuda nk'ibyo bamubwiye akamubuza gukina, bigatuma muri mediane hasigaramo bita Ruboneka wenyine. Ariyo mpamvu ikipe ya Rayon Sport yaje kurusha cyane ikipe ya APR guhererekanya imipira biturutse mu mpande zo hagati. Nemba uwo Dawuda mwamwimye umwanya wo gukiniramo ngo atange iyo mipira miremire isanga barafinda mu mpande ndetse na Kiwanuka, ubwo burenganzira mukabumwima. Murabona ko n'imipira uwo bita Gilbert yakinaga ni imipira yabaga iturutse inyuma kwa Niyomugabo Claude akayimusangisha kugira ngo barebe ko bakora kombinanoza ubundi Niyomugabo Claude azamuke. Icyo kintu barabanje barakica aho ngaho. Uwo bita Rikau akazi ke yari yagakoze ahagarika uwo Dawuda. Amaze guhagarika Dawuda rero muri mediane hasigaye uwo bita Ruboneka nawe yameze nk'ukina wenyine mu gice cy'imbere nanone cyo hagati muri mediane, ariko ubona ko Dawuda ameze nk'ukina inyuma cyane kuko bamushinze ugomba kumuhoraho ahagiye hose. Dawuda ntekereza ko abantu batamubonye cyane nk'uko babonye Ruboneka. Iyo ni tactique ya mbere kuri Rayon Sport kugira ngo ize kunesha ikipe ya APR. Nago ndaza kugaruka ku bitego, ariko reka manze mbabwire iki kintu kijyanye n'imikinire. Nukuvuga ikipe ya APR nimba isigaranye Ruboneka wenyine muri mediane, uwo Dawuda bamuhaye ugomba kumuhoraho buri mupira wose akozeho akaba muri hafi na mu mwanya wo gutekereza. Tayari uwo mukinyi yarangije kuburirwa umwanya, hasigaye Ruboneka wenyine muri mediane. Ikintu Ruboneka yakoraga niki? Ikipe ya APR yakinnye system ya 4-4-2 batakisha Watara ndetse na Togwi, ariko mu by'ukuri Watara ari uri imbere cyane nka nimero 9, Togwi amuri inyuma. Ikintu kijyanye no kwaka imipira rero, kuko twabonye ko Dawuda yarangije kuba eliminated, yabaye eliminated na Rikau, bivuze ngo APR nitakaza umupira uri buze kuwataka ni Ruboneka wenyine muri mediane. Rikau araza guhita arekura Dawuda, ubundi Dawuda ate umwanya agiye kwakira uwo bita Ruboneka kugira ngo barebe ko babona imipira hagati muri mediane. Birumvikana ko ikipe ya Rayon Sport yakinye procession nyinshi cyane mu kugumana umupira. Abantu barebye nk'iminota 30 ya mbere bagiraga ikipe ya APR ngo ntabwo ihari. Icyo kintu kuba cyarabayeho nuko bafashe mediane ya APR bakamanza kuyiburizamo muri ubwo buryo. Sasa mu gice cya mbere mu minota 5 ya mbere uwo bita Obed mwabonaga ko aho barafinda ari kunyurira niyo APR yamiraga nk'aho ishaka kunyuriza imipira, kuko uruhande rwa gatatu uruhande rwo kuri gatatu rwacagaho Kiwanuka hari umukinyi mwiza cyane wagize match nziza, abantu baramwishimiye babareba banamukandiye akanyenyeri, uwo bitaga Nijuru. Umukinyi mwiza bareba baramwishimiye. Uruhande yari ariho ntago rwari ruriho amakosa, ni uruhande rwo kuri gatatu yakinye neza, agatera iyo mipira miremire ikagira aho ishaka, ku buryo na match yarangiye abafana baravuga ati Ganijuru wow, wakoze ibintu byiza cyane. Ganijuru Eri yakoze match nziza cyane mu bakinnyi ba Rayon Sport. Tugarutse ku gitego ikipe ya APR yatsinze, uwo bita Tambwe yagiye gusova umupira ku ruhande rw'iburyo rwa APR, atera umupira muremure mu by'ukuri aho paje uwo bita Asumani, ariko Asumani yarahagaze mu bakinnyi babiri ba APR baba defenseur harimo Abdul ndetse na Yunus, kubera ya communication nye ko batamenyeranye, ubundi hakaba hari Clement. Yunus asigana na mugenzi we kugomba gukina umupira mbere. Mwibuke neza hari abantu batekeza ko ari oreje kuko Asumani yasigaye wenyine atsinda igitego, yari babiri abahagazemo hagati, ariko uwo bita Tambwe ateye umupira basigana n'ukina mbere bagiye kugenda bagendera rimwe,
bituma bagongana. Uwo bita Asman atsinda igitego cyiza cyane ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Kutumvikana kw'abadefanseri, ikipe ya Rayon Sport ibibonye igitego. Ku kijyanye na penalty rero ku ikipe ya APR yaje kuba ibona, yari mota y'uwitwa Kagege nyuma y'uko yari amaze gucika kanijuru. Uwo bita Tambwe wari watanze assist y'igitego cya mbere ni nawe waje gusunika Kagege. Ikintu kiye ni penalty abantu benshi ntabwo babyumvikanyeho, nibyo action yabereye ku murongo wa box, ariko agiye kugwa yaguye muri box. Umusifuzi Cicure atanga penalty, ubita Jibril Watara nawe arayitsinda neza cyane. Ariko ni umukino wabonye neza ko ikipe ya APR yari iri tayari, ikipe ya APR yari tayari mu buryo bw'ubusatirizi, ariko ikipe ya Rayon Sport nta hantu na hamwe wavuga ko yakinye nabi, habe mu busatirizi, mediane ndetse no mu izamu. Kwizera Olivier ni umuzamu witwaye neza cyane, wanavuze ati ikipe ya APR ndayishaka muri Peace Cup. Nimba ushaka kumenya uburyo ki iyi APR ishobora kuzahoramo na Rayon Sport byanze bikunze, ndakubwira ngo ongera ukanda subscribe. Nimba wayikanze ukande na like. Iyo kandi subscribe no kugira ngo ubutaha uzajye ubona video mu bambere kandi bitakugoye. Iyi ni Mada Sport TV, ngeni ari Rwanda. Reka tubonane ku munsi w'ejo tuganira kuri Peace Cup. Birashobora ko ikipe ya APR yazongera igahura n'ikipe ya Rayon Sport na hejo.